Ndagusuhuje nshuti tubana hano umunsi ku wundi. Imana iguha umugisha uherereye ku isi hose. Niba warakoze subscribe, Imana iguha umugisha. Nawe utarayikora ntiwibagirwe kuyikora, urabugize neza kandi Imana iguha umugisha. Ndakwihanganishije nawe niba bitameze neza mu buzima bibaho. Burya nk'uko amanywa n'ijoro bisimburana, niko n'ubuzima tubamo hano bumeze. Kandi burya ni kuri bose, ntawo bihora bimeze neza, nta n'uwo bihora bimeze nabi. Wihangane rero, igihe kizagera bigende neza kandi wizere. Kwizera, Bibiliya abemera ijambo ry'Imana iravuga ngo umuntu utizera ntibikunda. Ikintu inzira yonyine ihari yo gutuma Imana inezerwa nuko uyizera. Kandi se utayizeye wakora iki? Ni iki kindi se wakizera? Umuntu uramwizera uyu munsi ejo bigahinduka. Wizera ubutunzi ejo bukitera amababa bukaguruka bikarangira. Ariko Imana ihari nk'Imana ishobora byose. Imana ihari nk'Imana itureberera. Imana ihari nk'umubyeyi. Wizere n'ukuri bizagenda neza. Unasubije amaso inyuma uzasanga hari abantu benshi Imana yagiye ihindurira ubuzima, Imana yagiye igirira neza. Uyu munsi bari mu mashimwe, nawe bigutera imbaraga zo gukomera. Bucyana yandi ni ku Munyarwanda yavuze. Hanyuma ngira ngo nk'uko mubibona ku mashusho, iyi nkuru yakoze abantu benshi ku mutima y'uru rukundo rw'aba bavandimwe. Ngira ngo usubije amaso inyuma urabibona ko utekereje urugendo rwo gutangira bamenyana, kubarebye ikiganiro cyatambutse, uburyo batangiye, uburyo bamenyanye. Ngira ngo biri abatubwiye ni navuga ko ari bike par raporo y'ibihari, kubera ko ntago byose ubwo buzima ntago babuvuga mu minota tuba dufite. Ariko nawe wanarije nk'umuntu mukuru uzi ubwenge, ubona ko atari urugendo rworoshye. Ubona ko atari urugendo rworoshye, haba ku ruhare rw'umukobwa, hakaba no ku ruhare rw'umusore. Bose ntago byari byoroshye, ariko igikuru cyo gushimira Imana gihari ni uko Imana yabarinze baba intwari. Urukundo rugera aho babishyira ku mugaragaro, rugeraho donc bageraho bagera ku nsinzi. Imana ibishimirwe, kandi nabo nabo gushimirwa. Ngira ngo ni isomo ku bantu benshi, ni isomo dukwiye kwigiraho. Ngira ngo wenda tuzakomeza tubegere, dukomeze tuganire, kuko ndabyizeye neza ko bigira abo byubaka. Rero iki gice tugiye kumva ni uburyo babaho buri munsi. Ngira ngo batanabitubwiye nawe wabitekereza. Urabona Aline nta nyine amaboko ye nk'uko yabivuze ni umugabo, amaguru ye ni umugabo, ariko uyu mugabo kandi akabikora neza. Ukabona umwaka urashize, noneho hiyongereho no kuba bafite umwana barabyaye, nabyo ni ishimwe rinakomeye kuba Imana yarabikoze, umwana akaboneka. Ngira ngo mu kiganiro cyatambutse mwarabyumvise, abantu bibazaga eske uyu mukobwa azabyara, bizagenda gute. Ibyo byose ni ibintu byinshi abantu bagenda bibaza, ariko burya ni kikwereka ko imigambi y'abantu cyangwa se imitekerereze y'abantu itandukanye no gukora kw'Imana cyane. Ibyo abantu babona bidashoboka ku Mana ni nk'ubufindo. Nyuma tugiye kumva rero iki gice cy'ubuzima babayeho bate. Aline yabyutse umunsi we ubupanze gute, yirirwa gute, ntabwo ari ibintu byoroshye. Ariko nkomeze mbivuge, ni ibyo gushimirwa kuba aba bantu bakibasha kwicarana. Kuko urumva hari abavugaga ko umugabo azageraho akajya muta akigira mu bandi bagore, ariko ngira ngo ababonye ikiganiro cyahise Aline ni umugabo kubihamya ko umugabo we babanye neza. Kandi icyo twifuza ngira ngo ni ugukomeza gusaba Imana ikomeze ibahe kubana mu mahoro, babyara abahungu, babyara abakobwa, buzukuruze,
ndetse no muri ubu buzima bitagenda neza Imana ibikore bigende neza babe mu buzima bw'amashimwe abantu rwose nabo gushimirwa Imana ibahe umugisha rero tubane ni karibu yenda abantu bamuciye intege bajye bamuciye intege bamubwira amagambo nk'ayo ngo yavuze yenda ibyo bamubwiraga imbogamizi abantu babaga bafite yego nange niko ku ruhande hari abambwiraga ibindi so nk'amagambo bakubwiwe akari bya wibuka ni nka yahe ese ari kuva mubanye nawe kugeza uyu munsi mu bintu wabonaga yakoraga bigenda bihinduka n'ibihe ikintu cyahindutse uvuga uti iki ngiki sheri cyarahindutse ari cyiza se ari kibi yego ari cyiza kikagenda gisa n'iki gabanuka cyagabanutse yego mvugo y'Imana abayizi nanga umuntu amenya ngo neje cyangwa neje wundi cyangwa n'umwaka uyu n'uyu ariko Jeanette Kagame umufasha wa perezida yego niki wamubwira aramutse abonye nk'iki kiganiro ona wamenya agizarya arakibonye niki wamubwira hanyuma ari ndagira ngo udusharinge ku buzima donc imbogamizi aho mariye kugera mu rugo uhura nazo kubera ko donc uduhe umunsi wawe arine umunsi uteguye gute kugera ni mugoroba mikoro rayigereza neza nari nabivuzeho ndabyuka nyine nkajya muri dushe nkareba utundi turi nshoboye gukora no mu rugo nkabikora ibyaba yasize atakoze ibyo nshoboye nkabikora ubundi nkita ku mwana hanyuma indi mbogamizi nkuru kwirirwa mu rugo nta kindi nta kazi umuntu akanda afite nange mbashe guteza urugo rwanjye imbere nabyo bumva ko ari imbogamizi bigoye cyane hanyuma ari ubundi mu buzima wize kaminuza wize ibiki nize biomedical laboratory sciences nta nduso wagerageje gushaka akazi wenda ugerageza amahirwe wumve akazi nagiye ngashaka hamwe nahagira nkasanga ubuzima ndimo no naho nagiye kugashaka biratandukanye yego ntago byangora imitere yaho abona yangora ahandi nanone nagiye hari naho nagiye mbona binteye ko kubikomekeraho mo bitamo kubyihorera kubikomerekeramo gute hari nk'ukuntu ujya ku muntu akakureba akavuga ati wowe ntago nagukoresha akakwimakaza bitewe n'ukuntu n'imiterere yawe n'ukuntu umeze yego kandi mba numva nk'ibyo bibaye utumva ucitse intege ukabireka yego ntabwo abantu bose bameze kimwe ntabwo batekereza gutyo ariko byagiye bibaho ahandi nawe nkasanga kuhajya kuba nakorera ntabwo byankundira bitewe no kuba ntabasha kuhagenda ushobora kubona ahantu hamwe haragendetse n'igahinda hashoboye nagera imbere nkabona ntabwo bikunze kuhagenda ibintu nk'ibyo ni ukuvuga ngo ubuzima bwari ne kuhera ku wa mbere kugera ku cyumweru ukwezi kugashira ni mu rugo ni mu rugo kereka wenda nk'iyo nk'uko atakoze ari nko mu weekend tugasohoka ubundi mba ndi mu rugo ese ari kuva mubanye nawe kugeza uyu munsi mu bintu wabonaga yakoraga bigenda bihinduka n'ibihe ikintu cyahindutse uvuga uti iki ngiki sheri cyarahindutse ari cyiza se ari kibi yego ari cyiza kikagenda gisa n'iki gabanuka cyagabanutse yego cyantacyo ikiyongereye ntacyo ikiyongereye hari nko mu rukundo nk'urukundo rumva mbere tutari abana uko nabaga mbibona nabaga nzi ko hari ibintu wenda bizageraho bikagira
nkuko byahinduka ariko uko bwije uko bukemba mbona byiyongera ubona byiyongera nkurikije uko tubanye kumba mubona ibyo bakora hano mu rugo atitaye ngo ni umutware w'urugo rwose biriyongera ubona byenda byiyongera kandi no kuri Imana ikomeza ibikuze hanyuma ari uri gusenga hari igihe Imana yigeze kuganiriza ikubwira ko bishobora kuzabaho ukaba muzima ukongera ukagira donc ugakira yego Imana yavuze ko izanyiza nago imvugo y'Imana abayizi nago umuntu amenya ngo nejo cyangwa nejo wundi cyangwa n'umwaka uyu n'uyu ariko ndi sezano ndarifite iryo gukira hari igihe wigize ubirota wakize nta rimwe ariko njye ndota ndi mu igare buri gihe urota wakize buri gihe ndota ndimo ndagenda nta rimwe narota yaba kuvuga ngo ndi mu igare cyangwa mfite imbago n'iki kuva byambaho nta n'umunsi wari mwene narota ndi muri ubu buzima ntuzikunda kurota izo nzozi wakize nakize gute kandi nkubwira ko nta na rimwe njye ndota mfite ubumuga buri gihe urose inzuzi ubona uri kugenda mba ndi monagenda nta na rimwe byaye byambaho ngo ndi mu igare ngo oya buri gihe mba ngenda ndi mu muhanda kugenda n'abandi cyangwa ndi ngenyine cyangwa ndi gutyo uko inzuzi ziba zimeze nta na rimwe njya ndota ndi mu igare ngewe nta n'umunsi wa rimwe byaye byambaho ese ari mu bayobozi bayobora igihugu cyacu cy'u Rwanda ninge we muyobozi wumva uje ufata nk'ikitegererezo mu buzima bwa buri munsi Jeannette Kagame umufasha wa president yego niki wamubwira aramutse abonye nk'iki kiganiro ona wamenya agizarya arakibonye niki wamubwira ni kibazo cyakutagira akazi kandi ko nifuza kwikorera wifuza kwikorera niki kintu mu buzima bwe bwa buri munsi gituma wumva umwiyumvamo kuruta abandi impamvu nuko yita kuba ubona afite ishyaka cyane by'abantu muri rusange yego ariko cyane igitsina gore ubona babitaho kandi nange nkaba ndimo mu gitsina gore yego ubona bitaho bituma umukurikira kenshi hanyuma urampera mikro umeze neza wari wabaye nk'umuntu wakonje ariko twari neza rwose umeze neza cyane byiza cyane hanyuma kuva ubanye na Narine wenda wowe nk'imbogamizi ujye uhura nazo ukavuga uti ibi nyine biba bigoye ariko nk'umugabo ngomba kubihandoringa bikagira umurongo ni nk'ibihe urumva kenshi ukunda umuntu cyangwa se atari ukuvuga ngo yenda muri abana gusa ukunda umuntu kuko njya ndeba ujya ubona n'abantu tuvuge nk'urugero abantu abafana b'amakipe yego uzarebe nk'ikipe yatsinzwe y'umuntu ayifana hari n'abarara batari yego urumva rero urumva ni ikipe na ntinakuzi yego gusa kuko wumva uyikunze gusa ariko bikakubabaza rero niyo ubana n'umuntu noneho umukunda umukunda ariko bigerekeye ni insinzi uhorana hapfaho no akagira ikibazo ari babyumvise akagira ikibazo kimubabaza cyangwa se aho aratekerezaho urumva biba bigoye icyo kibazo nayo kiba kikubereye imbogamizi kuko urumva wa munezero mwari mufite cya kibazo gihita kimera nk'aho kiwukatinze mu kiwuciyemo yego urumva niba kubera yumva ko yarize ariko nta hantu ashobora kuba yajya gukora yego nta kazi afite naho yabigerageje ntibyakunze kuko hari naho ashobora kujya gusaba akazi yenda gatambuka kumva abakozi babo ariko jya bavuga ati suri yuriya noneho bakamubwira bati tuzagusubiza tuzaguhamagara yego no kubera rya jambo yumvishije ba bantu bavuze bavuga bamuvugaho akabona ntibamuhamagaye ngo banamubwire feedback yego we kuri we nubwo utamubwira ngo sinagukoresha yego ubu byarangiye babimubwiye yego no iyo bigenze gutyo ahita asubira muri bwa buzima yabayemo kuva akiri muto kuva agize iki kibazo kuva agize ikibazo ariko tugiye kongera wihangane nongere ngo usubize inyuma gato
wowe mugiye gukora ubukwe wabanje kubipresenta kumupresenta famille ababyeyi bo uko bimeze ntabwo visa vigutya ababyeyi baramubona ntabwo bose baramubona ariko icyo babonye nuko tukimara gukundana nigeze njya mu rugo yereka amafoto y'umuntu mfite nkundana nawe yego ntabwo nta kibazo bamugizeho baramwishimiye baravuga ati nta kibazo bose niba umukunda yego nta cyo guko imana y'imana byose ivuga ngo niba umukunze mujyane nta kibazo bagize kuko ndakeka ko nubwo nubwo ubukwe bwabaye muri lockdown turi muri covid bikarangira bafunguye hasigaye buri buki ubukwe buba yego bakabe barahageze ah impamvu batabonetse ni ya covid kuko intara zari kuko urumva akarere ka Rusizi kafunzwe amezi agera nko kora atanga menshi kuruta handi we noneho icyo gihe ariko icyo gihe hari mu hari grand frère waje yego waje mu bukwe yarampagara yari ni we waruhagarariye papa yego niwe yaragerageje arabutaha yaciye mu nzira z'ubusamo zishoboka ndanamushima kuko akimara kuhagera nibwo bahise batanga imyanzuro y'uko ibintu byasubiye mu buryo abantu bakagenda bisanzwe yego ariko yari yamaze kuhagera ndamushima nawe kuba yarigoye akaza ubuke tukabutaha byari byiza byari byishimo kuko kumva yenda abantu bamuciye intege bajye bamuciye intege bamubwira amagambo nk'ayo ngo yavuze yenda ibyo bamubwiraga imbogamizi abantu babaga bafite yego nanjye niko ku ruhande hari abambwiraga ibindi sewe nk'amagambo bakubwiwe akari bya wibuka ni nka yahe mbo kubera ko mu buzima busanzwe ndikumbwira ngo amagambo akarishye nta muntu wigeze ambwira yina nk'ikintu gikomeye cyane cyane shockinga mu mutima ni kwa kundi nk'abantu bakubwira se gute uriya muntu meze bite kuko hagata mbere yuko tunabana dukundana ntabwo twari duhuje n'idini ntabwo nasengeraga ntabwo ariho yasengeraga yego ano nkimara guhindura ngahindura nkajya mu itorero yasengeragamo uwo waramuhinduriye ntabwo nahinduriye umuntu nge nahinduriye urukundo nari urukundo cyakoze uyu njya guhindurira umuntu cyare kugira ngo abivamo uwo wahinduriye urukundo kuko nta nubwo abintegetse kugira ngo mpindure kuko dukunda na nge mvuka mu muryango w'abagatolika nawe yari umuhamya wa Yehova ubu se muri abahamya ba Yehova aya ubundi bumuhamya wa Yehova yo wabatijwe ariko we ntago yigeze abatizwa okay bo noneho tukundanye igihe kimwe abona nyine umuntu yanyandikiye ibigendanye na pasika abimbazaho ariko mbona kubera ko we hari uburyo yenda kwizera kwe kubimubwira mbona ntago byabwo bimugwe neza aho uti ibintu ndabireka cyagiye twamuvuganye duti rwose ubwo nimba tuzabana uzaba mu itorero ryawe nanjye mu idini ryanjye ngo nta kibazo yego ko numvaga ndikomeyeho nta rivamo noneho arambwira ngo se koko bikagenda bityo koko ndamubwira ati nta kibazo byihorere nagenda ndatekereza kasi niba uyu muntu nanone mubaje ati se wowe ubwo nawe uzajya ushobora kwiri gutembera n'ibitabo urumva abantu benshi bavuga ngo abahamya bacuruza ibitabo barabi arambwira ati yewe ntanga ari ngombwa ngo kwirirwa ngenda umuhanda nzanye ibitabo ngiye nanabikorera kuri telefone nkabwiruza umuntu ati nta kibazo ndataha cyumweru cya mbere ariko ngatekereza ikibazo ikintu cyatumye mbikora ngahindura nkajya mu itorero yasengeragamo naribajije yego ko niba dusenga imana ni imwe niba imana ari imwe yego imana iri mu bahamya niri mu bagatolika yego imana yo mu ijuru ni imwe kandi niba se umuntu umugaye ashobora kuvuga ngo ndabwiriza abantu ijambo ry'imana mu ndege nkizi wafite njyewe ufite amaguru n'amaboko nkaba numva yenda ari ibintu bitangaje ntabishobora
kuki namubuza amahirwe ye bitamfata umwanzuro kuvuga duti deka ndeke kumubangamira mu kwizera kwe ko ngiyewe kuba aho naba ndi ntacyo bintu ntwaye ntacyo bigutwaye hanyuma rero mukoze ubukwe birabaye mu byukuri wowe reka nongere mbi sinzi niba nari nakubajije ntabwo wigeze utekereza uravuga uti Imana ari naramutse atabyaye bishobora kuzangora aya kubera ko nubundi mu buzima busanzwe no mu buzima bwa Kristo umuntu wese yemera yizera ko Imana ari itanga urubyaro kandi sije no kuvuga ngo atabyaye kuko amugaye yego hari n'abantu bazima batuvuga ngo ni bazima bibaho kuko ari nka busanga bamaze n'imyaka 15 hari nk'ubamye twumva 15 20 bataravyara kandi nge tujya gusenga tujya kubana ibyo kuvuga urubyaro nari nararuhanuriye ko nzabona urubyaro narahanuriye ko nzabona urubyaro kuko ari n'ingenge nigeze ndota mbona dufite abana narabyaye abana ibyo rero ntabwo nabitindaga ikingenzi nge ikingenzi nari numvaga kinshimishije kinshaka nuko mbana nuwo nakunze kandi nawe akankunda ibindi ni umugereka we ni umugereka ako se buriya meralin ari n'izi strategy wakoresheje uhari abantu bari kureba uyu musore akavuga ati ubu ni umugabo akavuga ati cyakora Imana kuki Imana uhise umureba nawe urabibonye nk'irihe banga wakoresheje ryatumye umugabo wawe kuva muri fiancé kugenda mukaba mugeze uyu munsi kandi urukundo ubona ko rukirirwa buriya ngira ngo si abantu benshi bashobora kwihanganira gutya si benshi ukurikije iki gihe uko kimeze ibanga nirihe yewe rero nta banga nakoresheje ni Imana yo mu ijuru ntabwo Uwiteka Imana yari kujya kuma umugabo izi ko azantera ibibazo ntabwo Imana yari kujya kuma umugabo izi ko urugo ngiye kujyamo ngiye kururiramo ntabwo Imana yari kubikora rero byose ni Imana kandi nzajya mpora mbishimira Imana kimwe no kuvuga ngo kuri urubyaro Imana izi ibintu byose naciyemo Imana izi amagambo yavuzwe yose mu gihe cy'ubukwe ntago rero Imana ari kubinkorera ubukwe ngo inyubakire ngo nanyiza ngiye kugira urugo rujigajiga rurimo ibibazo n'amarira kandi Imana ari yambwiye ko yanyubakiye kandi Imana nizera ntashidikanya ko urugo rwanjye izakomeza kururinda kuko ntabwo yigeze irwubaka ku musenya rwubatse ku rutare yaba amarembo y'ikuzimu ntazigera rushobora yewe n'umuyaga umeze ute ntabwo warunyeganyeza kubera Imana rero nta rindi banga rindi ni Imana yo mu ijuru nta nubwo mfite ubwoba ngo ejo byahinduka cyangwa ejo bundi hoya ntabwo bishoboka kubera mfite Imana ngira ngo abantu muri kutwumva ntabwo byoroshye uru rukundo kandi dusaba Imana yongerezane urukundo rwinshi nkuru cyangwa inarusheho mu bantu kubera ko usanga imiryango imwe n'imwe biri kugenda birushaho kuba bibi ariko Imana yongere ivugurure bigende neza kurushaho ikintu nababwiye n'ubu ngisubiyemo ni ukuntu nabonye umugabo ahetse umwana uragerageza uburyo bwose ugerageza uburyo umusinziriza arasinzira ntabwo byoroshye so Imana iguha umugisha abandi namwe abantu mwumva mwagira inshuti uyu muryango abantu mwumva mwakegera Aline ntaje yumva afite irungu ntaje yumva ari wenyine nubwo abayiriwe hano ushobora kumuhaka message mu gitondo kumubwira uti Aline waramutsute komera cyangwa se mushobora no kumusura ari abashyitsi hari icyo bitwaye ni karibu rwose ntacyo bitwaye ushobora kuhagera ukamubwira uti Aline ndagusura akora niba ababi bo Imana ntibazane oya
na nubwo bantahagera ababi imana batemberezwa imana yavuze ko tutagomba kwinjira mu rugo rwacu tuzigera hinjira kandi niko kuri dufungishije hani sengesho dirahora sinonaho ari fungishije waraprotse ya dirahasanzwe byiza cyane ngira ngo tugana ku musozo ari ngiye kugusaba ikintu gikomeye rero mu buzima tugana ku musozo ndagira ngo uduhe nk'ibintu bibiri wumva bikomeye mu buzima kuva rine amaze kugira iki kibazo kugeza uyu munsi ibintu kibanga uvuga uti iki ngiki cyane kuko hari naho wavuze rimwe na rimwe umugabo yumva n'ubwambera byumvise tugana ku musozo hanyuma ndifuza ko uza no gutanga nimero ya telefone niba nacyo byaba bigutwaye ku buryo umuntu agushaka kukubona byoroshye nise nyine ko ari ibanga ubu ntigende ntabwo birakomeza kubibanga ubu tugiye kubishyira ku mugabo ni launch niba twabyita launch niba ariko tugiye kubivana mu ibanga nawe atazi se yego nawe atazi tiza amatwi ntaryo cyangwa suyu munsi suyu munsi ikindi gi oya nacyo burana warasigaraye insista avuga atari ko iryo banga uretse ko nta naryo pe kireka we da ibijyanye na nabira by'ubuzima bwanjye kuko ntabwo yigeze ashaka ku igeze mikro mushimira kandi mukundira kuba atarigiraga ahangayikishwa no kumenya ngo akomeze yabihangayikiraga ariko ntakomeze ngo ampatirize ntakomeze ngo ampatirize ngo ambaze ngo wabaye iki mutambwira ngo wabaye iki ngo ntabwo tubana umunsi abimbajijeho nkamubwira uko bimeze hisa abireka nacyo kiri mu byatumaga mukunda cyane kuko abandi bose twahuraga baga bashaka kumenya wabaye iki mbese ikintu cya mbere wabaye iki wabaye iki rero kuri we rwose ntabyo yigeze wabaye iki icyo kintu imana nicyo kintu kinanyereka ko ari we imana yangeneye koko rero nta kindi nta bindi hanyuma ari ndifuza rero ko wa muntu wakifuza ko yakuvugisha yabagira inshuti erega ni ukuri hano hanze hari abandi bantu buyumva yaruhurwa n'uko mwaganiriye cyane hari icyo bitwaye kumuha nimero ya telefone n'undi muntu wese wakumva ndabasabye bantu mudukurikira mugeze kuri uyu munota mureba ikiganiro tubereye umugisha rine byaba byiza kandi Imana yabiduhera umugisha nta umenye iby'ejo ariko arine tumugize umwe mu muryango wacu tukamubera umugisha arine ntakomeze ubuzima bwo kwirirwa mu rugo bitekereze nawe ahuri wicare utekereze arine ukungu kuri kumubona guhera ku wa mbere kugera ku cyumweru yicaye hano utekereze byonyine no mu mutwe uko byikora urebe ari wowe kandi ngira ngo twese dushyizeho ubuntu umuntu agashyiraho itafari byaba byiza ibi bintu mvuze ntabwo ari nigeze abinsaba rwose kuko ni nanjye wamusabye nabwira nti ndashaka ko tuganira pe Imana yo mu ijuru n'izi byose irabizi ko ntari kubeshya ariko tubikoze gutyo byatubera byiza bya umugisha kuri harine ndetse natwe byatubera umugisha kuko ubuzima tubamo ngira ngo namwe murabuzi bw'ikigali nyine ntago biba byoroshye ariko hari twizere ko Imana izaca inzira bikagenda neza Imana izabikora ndayizeye urabyizeye cyane rwose hanyuma duhe nimero ya telefone rero 0785 73 55 55 ya WhatsApp 0724 59 35 yego 3
35 yisubiramo 0 7 54 34 35 33. Urampera na boss nawe nimero ye ntacyo bitwaye duhe wana boy nimero yanjye mm. Ni 0 7 83 90 63 63. Eko ngira ngo nzana yishyira ku kiganiro hasi ku buryo byoroshye kuyibona. Ari tugiye gusoza rero udusengera udushyira imbere y'Imana uyiragize urugendo ngiye gukora ugiye gusengera mu mbaraga zikomeye z'umwuka wera nyinshi nyuma n'uru rugo Imana ikomeze irugumemo tugaragarize isi ku rukundo nyarwo rukibaho kandi koko rubaho. Ni karibu. Turagushimye data twese dukunda mugiye hejuru n'isi. Tugushimye ko banye natwe waturinze ushimwe uhabwa icyubahiro. Uwiteka mana yacu turakweretse urugendo mugenzi wacu agiye kugira ugendane nawe kandi tukwinginga ngo natwe abasigaye ukomeze kuturinda. Kandi data ushobora byose nk'uko wadusezeranyije kudukomereje amaboko kuturinze kandi uturindiye urugo kandi ukadusezeranya ko watwubakiye ku rutare kandi urugo rwacu tuzigera ruhungabanywa n'umuyaga. Turakwinginze mwami kugira ngo ukomeze kuturinda nk'uko benshi baba bifuza kumenya ubuzima bwacu ko tubaye uko bwijwa bukeye. Turakwinginze data kugira ngo ujye uba muri twe ukomeze uturinde ujye uturinda ikibi kandi ukomeze kutuba hafi maze ijambo ryawe rikomeze kuba ryose muri twebwe. Urakoze kubyumvishe urakoze kubikoze byose tubisabye tunyije mu izina ry'umwana wa Yesu Kristo urakoze. Amen.